Murakaza neza, ni umukobwa wanjye witwa Kadoji. Uyu munsi tugiye gukora ino sosi muri kureba iri kuri ino sahane, mube muhari. Turakata rero ibitunguru muri ubu buryo, njyewe niko ndi kubikata kubera ko nshaka kubisya. Turabisya, ntabwo turi buteke bimeze gutya, ariko wowe ushatse ntiwabikata bitewe n'imashini ufite, ushaka kubishyiriramo aho imashini ikabisya, ariko njyewe nakoresheje buno buryo bwo kubikata kugira ngo imashini yanjye ize kuyorohereza kubisya. Ntabwo rero nakoresheje ibitunguru 15 kubera ko ndashaka gukoresha isosi nyinshi. Wowe ushaka gukoresha ibitunguru ushaka bitewe n'isosi ushaka. So mu kanya rero ngiye guhita mbisya, ubundi mbiteke biseye. So ibitunguru byanjye mbishyize muri blender, noneho ndahita nshyiramo amazi kugira ngo utuzi dukeya, kugira ngo bibyorohereze ninjya kubisya, kubera ko blender yanjye ntabwo ifite imbaraga zikaze. Ushyiramo utuzi dukeya kugira ngo bize gusya neza, nyine bize kubisya neza. Ntabwo ari menshi ushyiramo dukeya, utuzi dukeya, duke cyane, kugira ngo bibyorohereze kubikata. Kubera byamaze gusya nyine bikamera nk'ibibaye bikeya, nyine nagiye none kugenda nongeramo ibindi kugira ngo ibisere rimwe, ibisere rimwe. Murabibona rero ndangije kubisya, dore ibindi naseye aho biri. Ubwo isosi yacu turayibonye, tukaba tugiye kuyiteka. Sawa. Urabibona, ufata isafuriya ugashyiramo amavuta yawe aringaniye atari makeya, kubera ko ibitunguru birya amavuta yose, urayaburamo. Noneho iyo bigiye gushya nibwo aya mavuta agaruka, ukaba wenda wayakuraho. So urabibona, ukavanga ugashyiramo, warangiza ugapfundikira buri minota 5, ukajya ubisura, ukajya uvanga buri minota 5, ukajya uvanga. Noneho warangiza wabona amavuta atakigaragaramo, ukahita ufata itomati zawe, itomati zifashe zawe, atari itomati zindi z'imbuto. Ushyiramo tomate pate, niyo ushyiramo. Noneho iyo ugumye uvanga buri 5 ugasura, buri minota 5 ukaza ugasura, uhita ugira rero utuzi ugashyiramo itomati ziba zigomba kuba nyinshi rwose.
ziba zigomba kuba nyinshi kubera ko iyo sosi yacu nyine niyo isosi yacu ni tomate n'ibitunguru gusa. Hano nshyiramo ibihiko byose hamwe, nshyiramo ibihiko 9. Nabanje gushyiramo 7 mbona biracyari nkeya, nshyiramo ibindi 2 biba 9. Ugomba gushyiramo itomati nyinshi rwose, ugomba gushyiramo itomati nyinshi kubera ko irashya, nta kibazo, ntabwo uri buyumve nijya ku isosi yawe. Ugashyiramo itomati yawe ukayivanga bikaba umutuku, warangiza ugapfundikira, ukongera buri minota 5 ukongera ugasura, ukagabanya n'umuriro, ntushyiramo umuriro mwinshi. N'ubu utekeye muri 4 ugahita ugabanya ukajya muri 2, ushyira muri 2, ukagumya ubisura ubigaragura. Ntabwo nagiye mbereka buri tapi yose kubera ko bifata umwanya. Isosi yawe ushobora gufata nk'iminota 30 kugira ngo ishye nyine, uyitondere ishye, ifata nk'iminota 30. Uvanga isosi yawe, tomati yawe byembye, ikaba umutuku, ukabona ko hahandi yabaye umutuku, kubera ko iyo ihiye imera nk'aho ibaye umukara. Isosi nyine ubona yahiye byembye, ukabona yahinduye isura, ntabwo ikiri umutuku, yabaye umukara. Aho ngaho rero iba yahiye, imaze kubibona nyuma imaze gushya. Hano rero itomati zanjye ntabwo zahagije, nahise nongeramo ibindi bihiko, bya bindi bihiko 2, kubera ko nahise mbona ko ibitunguru byanjye biracyari icyatsi, ntabwo biraba umutuku neza. Nahise nongeramo ibindi bihiko 2 kugira ngo isosi ize iri full package, ize kabisa yuzuye. Rero bya bihiko byanjye nibyo nshyizemo, narangiza nkavanga, nkapfundikira kubera ko iyo utabisuye birafata hasi cyangwa bigashirira. Wowe ugerageza uburyo buri mwanya uzajya ubisura kabisa, nyuma umaze kubisura ubona biri guhindura ibara, uhita ushyiramo black pepper zawe, poivre zawe, ushyiramo bitewe n'ingano y'ukuntu bingana, nyine ushyiramo bitewe n'uko nawe iyo ukunda guteka, ugereranya bitewe nawe uko ibiryo bingana. Ugashyiramo n'umunyu ugereranyije, ntushyiremo mwinshi kubera ko uraza gushyiramo magi mo hagati, uraza gushyiramo magi, ntabwo ushyiramo umunyu mwinshi, kuko ushyizemo umunyu mwinshi byakubana igisoryo, byakururana. Hano kubera isosi yanjye ari nyinshi nashyizemo ibihiko 2, nabyo rero ubona bimeze nk'ibitakoze, nongeyemo gake, n'ibindi n'ibihiko 2 n'igice. Noneho nkaza gushyiramo magi 2 na zuma, nyuma ubona isosi yawe ikabisa ihiye. Ukabivanga ikinjiramo neza, warangiza ugapfundikira, ukongera ukaza kuvanga, ugapfundikira gutyo, mbese n'ibyo uhoramo. Ugapfundikira, ukongera nyuma y'iminota 5, ukongera ukaza ukavanga. Noneho ahantu ugera ikamera nk'aho itangiye kugenda isimbuka, nyine umuriro ugenda usimbuka, isosi yawe isimbuka, aho ngaho biba bibaye dangereux, bishobora kugutarukira mu maso, uhita ushyiramo amazi. Nafashe agasorori n'inyanya, ndakunyuguza neza kugira ngo inyanya zanjye zitapfe, tomate zanjye zidapfa, amazi yayo ntitanyasukamo. Usukamo amazi menshi bitewe n'isosi yawe ushatse ukuzuza. Usukamo amazi menshi, uruzuza amazi. Ndongera mfata umufuniko kuko ubonaga waruzuyeho ibisosi by'itomati bizamuka,
nayo ndawunyugurisha amazi yayo nongera nyisuka mu biryo nyine, ubundi ndapfundikira ndabireka biratogota. Urabireka aho ngaho uhita uzamura muri 4. iyo umaze gusukamo amazi uhita uzamura muri 4, ubundi ukabicunga nyine ntibishirire, ukabicunga bigatogota bigafata nk'iminota rwose 20 bitogota. Warangiza ugahita uza ukareba ko amazi yagabanyutsemo. Reba hano bipfundikiye, hano nje kureba amazi yagabanyutse, amazi urabona ko yagabanyutse. Isosi yanjye itangiye kugenda iba umutuku, igenda byebye ishya. Hano rero iyo uje kureba gutyo ugasanga amazi yagabanyutse, ukabona ko utuntu tw'amavuta turi kwireka hejuru, turi kuza twireka hejuru, ubwo ibigiye gushya, ibiri hafi yo gushya, uhita ushyiramo rero za magi zawe. Uhita ushyiramo za magi zawe ebyiri cyangwa se magi ushaka gushyiramo izo arizo zose. Ugahita ushyiramo za magi zawe, warangiza ukongera ugapfundikira, ukavanga, ugapfundikira, ukabisura. Nta yandi mazi wongeramo, ari bo washyizemo niyo aba ahagije. Nta yandi mazi wongeramo, kandi ukagumya ubicunga, ukagabanya umuriro. Iyo ubonye amazi agabanyutse uhita ugabanya umuriro, kubera ko bishobora kugushirirana. Iyo bitangiye amazi agabanyutse bitangira gufata hasi. Hano nshyizemo tungurusumu, nshyizemo zanjye igiyiko kimwe. Hano ubona amazi yagabanyutse uhita utangira gushyiramo ibirungo byawe, tungurusumu, magi, ushyiramo magi, warangiza ukavanga, ugapfundikira isosi yawe. Ibi rwose ubona ihiye. Aho ngaho ibitangiye gushya, bitarashya neza ariko ibitangiye gushya. Ikindi kandi bifata umwanya rwose, ni ukuyicaraho ntugire ubunebwe, kandi ukayisura ikagenda ifatana nyine, y'amazi agenda ashiramo ku buryo igenda ifatana. Noneho ukayipfundikira, amara kuvanga ukabipfundikira, ukabireka, ukabipfundikira, ukagabanya umuriro buri minota 5 ukaza kubisura. Noneho iyo ubonye utuvuta twiretse hejuru, urabibona ko amavuta yiretse hejuru, bivuge ko isosi yawe rero yahiye, buriba yahiye. Hari itongera ukagabanya umuriro ukajya muri low, noneho ukayireka nanone nk'indi minota 10. Ukaza ukajya uvanga, ukapfundikira, amavuta akagumya azamuka, ya mavuta yose wari washyizemo akagumya azamuka. Iyo ushatse, iyo utashaka kuyarya urayamena, uhita ufata igiyiko ukagenda uyavoma, ukayamena gahoro gahoro, kubera ko nicyo kitwereka ko isosi yacu yahiye. Ya mavuta twashyizemo mbere niyo aba yahiye. Isosi yacu yahiye rero. Murakoze kudukurikirana, reba uko byari bimeze, byari biryoshye vraiment. Rero mukore ubutaha muzambwira ngo byagenze gute. Mukore like, subscribe, share and comment. Bye, ndabakunda cyane.